abo kuvuga mwaravuze abaseka mwarasetse niyo toro ariko yashimye irishyira ku rutaro nubu ngubu iracyari kugosora iracyakurama ingombe iracyashungura imana irambwira ngo uko ryabaye igitangarizwa niko igiye kurigarukaho nyuma yo kugosora no gushungura ADEPR imana izayigarukaho ngo rizaba nanone itorero ritangaza abantu benshi kuko izasuka mu mwuka wayo gakongera gakorekerwamo imirimo ndetse kuruta mbere nuko yabimbwiye ariko irambwira ngo igiye kubanza gusukura ihereye hejuru mu bashumba yewe muri biro nyobozi inkuru mu rwego rw'igihugu imanuke kuzageza ku munyagice amabandi n'amasari goma yose hanze ibishwangara n'ibirere ije gukorera urutoki abavuga butumwa ababeshya abahanuzi b'abatubuzi indaya abatinganya abarozi bose mu budiyakoni mu makorari ahose imana ikuyemo imana irasohoye kandi nirakwihamagaye bundi bushya imana irirehereje bundi bushya ariko abakristo banambye kuwitekije kubashyigikira isi nifite igitokije kuyitera inkingi imibonobono nayigereranya na yamazu n'amamodoka muhanura nabigeranya n'imyambaro izo mbingo n'imigano hari benshi baje kubitabarwamo kubisubirizwamo ni ukuri kose ibyo bintu imana izabikora ayo maso ya benshi mugiye kuzabibona hari abantu imana izahereza amazu atabavunnye batubatse rwose ikayabatuzamo ikayabasinyaho nguko abisirayeli bavuye muri Egiputa bakajya gutura Kanani imana ikayihindura igihugu cyabo bwite kikaba gakondo bene data hari abantu imana igiye kuzaha amasambu ikabahereza ariko abizasanga nibizira we yemwe we abasambanye abakura mama da abaniga bana umva abavuze ati aba nibo dushoboye mbese hafi aho ngaba nibo dushoboye ibintu nk'ibyo abamanyura amazi bishe mu rusengero abo bose mwitegura abataracishwaho n'isuka abantu bo hasi umuhoro urahari abo hagati abataranyuhura n'umuhoro barahura n'uruhabuzo no mu bushorishori imana irahageze nuko imana ije gushyigikira abo gushyigikirwa ni gusangana naho kaba gaseri kamwe naho yaba intete imwe ariko wareze ntabwo izayirengagiza izayishyigikira ariko abizasangana amakoma gusa ngo n'abapasiteri n'abavuga butumwa n'abahanzi n'abahanuzi abizasangana ngo n'abaririmbye mu makorali n'ubudiyakoni nta gitoki mwitegure ko imana igiye kuhakora akazi igasukura umurimo wayo ari urwo rutoki ari wo murimo w'imana tugiye gusenga abantu batera imbuto batagira ibikorwa byiza abanyabugugu batazi gutanga ngo bafashe abababaye ukarya umufuko w'umuceri ukawuheregeta ngo isi hano ube wagira umuntu uhereza n'irobo yemwe isukari reka datukagotomeraka ariko mwebwe ntimunareba n'ibyorezo biri hano hanze pe ukagotomera kabijya kuba utukagotomera abo bose mwitegure nta mutindi wavunguriraho nta mukene umunyamubabaro waherezaho abo ntacyo bamaze ni nka ya mashami ari ku giti ariko atagira icyo amaze ari abo kunyunyuza gusa igiti gusa ari abo kunyunyuza Kristo Yesu ni ukuri tugiye gusenga ariko Imana irabasaba kwera imbuto z'abakiranutse ubona umurwayi ukamwinemva gusa ukagira iseseme ntube washobora gukorera umugisha ngo umwuhagire cyakoze kubwika icyorezo cya korona Imana ishimye ko tudakoranaho tutanasuhuzanya tugiye gusenga mushaka imirimo myiza yabera mugore nabyara wigira inenesi aho kumubaza abantu umubaragejejemo hanze ubaze niba yasomye no kugakoma hari igihe nyiri urutoki iyo rwajemo umusaka ibirere ibishwangara ibyakatse nyiri urutoki yagiye kurukorera yitabana ibikoresho bitatu yitabana isuka umuhoro uruhabuzo isuka ishinzwe gukora hasi umuhoro ukoramo hagati uruhabuzo rukora mu bushoshori aho umuhoro utagera niho uruhabuzo rugera aho isuka itakora uruhabuzo niho ruhakora ngongera rero nkababwira ngo ishami ryose ritera imbuto ariko ikintu nakuboneye nyiri urutoki arijya ajya acishamo akazi akarukorera iyo aje kurukorera
hari gisi nibiri hisi na nyishi utuntu twisi na twishi twavutse ntago areba ngo izi sina zizera ibitoki arareba kareba mizagira umumaro izindi zose zitari kuri gahunda akavuga izi nizo kwangiza iyi sina nizo kwinyunyuriza ubusa agatema gashyira hasi agakuraho ibirere ibivovo biri kusina agakuraho amakoma n'ibishwangara ndetse n'ikintu cyose abona kidafite gahunda cyo kwangiza urutoki ibyatsi byose agakoresha isuka gaharura urutoki akarusasira rukagobwa neza hari ikintu nakuboneye mu rutoki hari igiti nabonye mu rutoki badajya bakunda gutema mu rutoki bakita ikibonobono umubonobono ni igiti kitajya gipfa gukurwa mu rutoki umumaro w'umubonobono ntaguteze kuvanwamo imbaho suko bateganyamo kuzacanwa n'ibindi bintu kucyubakisha burya bakirekera mu rutoki bateganya ko kizavamo inkingi z'ibitoki none igitoki sinazanye igitoki kibe gito kinini sindabona nyiri urutoki asuzugura igitoki uko cyaba kimeze kose naho ryaba riseririmwe bararishyigikira ariko isina naho yaba umujugujugu gutema uburebure nyiri urutoki aratema agashyira hasi kuko ari kubona iyo sina nta musaruro ariyo kurushyanya gusa ntacyo ari yamakoma gusa bakristo beneda agawahushye waje ari mwishi imvura ari nyinshi nyiri urutoki ntajyahangayikishwa n'isina ifite amakoma meza atoshye ngavuga ati ya makoma ashobora kuvunika reka nyiri urutoki ahangayikishwa n'isina zifite ibitoki akavuga ati nkwiriye kuzitera inkingi naho kaba ari ibere rimwe intete imwe y'igitoki ashaka inkingi ihuje na cya gitoki akayishyigikira nagiye mbona iwacu bashyiramo n'imbingo utuntu tw'udutinkaga dutatu bakadupfundikanya bagashyiramo ariko ako gatoki ntibagasuzugure nagiye mbona mu ntara zimwe na zimwe no z'iki gihugu aho nakandagiye nko mu burasirazuba za Mutara hehe yewe n'igisenyi araho nabibonye ukabona igitoki kimwe bagishyizemo inkingi ebyiri eshatu baciye igiti cy'inturusu wa mubonobono urimo bashyizemo imigano kubera iki cyazanye igitoki kinini kandi gitangaje kigomba gushyigikirwa